y'umuryango Unity Club intwara rumuri urasaba abanyarwanda bose kurushaho gushyigikira gahunda ya ndi umunyarwanda kugira ngo bifashe kwimakaza indangagaciro mu bato n'abakuze Jean Paul Maniraho yafatanyije na Safari Desire bigaragarira no mu bikorwa dukora byose ari gahunda za leta zo kuvuga ngo nta muntu uzagira indangamuntu yanditseho umututsi muhutu umutwa mu biganiro byahuje abanyamuryango ba Unity Club intwara rumuri n'inshuti zabo zirimo abarinzi b'igihango hagaragajwe ko ndi umunyarwanda itaragera kuri buri wese ariyo mpamvu ikwiye kongerwamo imbaraga ntago iragera kuri buri wese kuko buri abantu ntibumvira rimwe hari n'abaza mu biganiro ariko ntibagende wa mutima wahindutse niyo mpamvu tugomba gukomeza ikirimo kinini nuko tugomba gushingira ibikorwa byacu mu bukangurambaga nicyo cyarabuze fasta kose urubyiruko rwarukene kubona gubwaba undi munyarwanda cyane kuko buraho ni bo bafite imbaraga nyinshi muri amara kurangiza amashuri bazagana ubutumwa impande n'impande abanyeshuri bamenye ibyiza bya ndi umunyarwanda bavuga ko biteguye kwishikariza abagenzi babo bashyizeho umwete mbikora ntago narinzi ko harimo ibihembo numvaga mbikora kugira ngo menye ibyiza bya ndi umunyarwanda nshishikariza abandi ibyiza bya ndi umunyarwanda kuko nyine ndabona ko hari icyo nakora kandi nyuma yanjye hari abanshyigikiye nkuko nabivuzeho iki gihembo ni motivasiyo no kumfasha muri urwo rugendo rwa se mfite igihembo kuki ko mfite igihembo kuki ntagishimangira kuko utwari n'inzira ikomeza kandi ubintwari wamaze gupfa kugeza igihe cyose kugeza igihe ntarapfa iki gihembo ni kingaragariza ko hari ibyo washimirwa ukoze neza kandi ugomba gukomeza Tanisano nzizi gasaza niso kidutera gutarama tudatati igihango Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Madame Kayisire Marie Solange abakoreta izakomeza gushyigikira ko ndi umunyarwanda ikomeza kwigishwa mu nzego zose twese hano buri wese nihereyeho yabaye impressed nkuko byagarutsweho no mu biganiro ngira ngo ni ibintu byo gutangira gushyira mu myaka yo hasi kugira ngo n'abana batoya babizamukane bizagere ku rwego rwanyu ari ibintu bikomeye kuko biragaragara ko ari ibintu byiza inzego zikurikiranira hafi inyigisho za ndi umunyarwanda zitangaza ko imaze kugera kuri 88% by'abaturage bose Jean Paul Maniraho ikigali abanyarwanda nkorera u Rwanda ndi umunyarwanda